Ben. Uri mvuta nyuma yuko ugarutse I Kigali nyuma y'ibitaramo bitandukanye bazo gukora muri Sweden, muri Uganda n'ahandi. Nduba nishimye. Nta kintu kiruta kuba umuntu ari mu rugo. Inshuro rero ni hari ibintu bishya turi gutegura ku munsi wa gatandatu. So nduba nezerewe cyane. Yagenze gute wenda uduhaye wenda nk'inshamake muri Uganda byaremeze bitya aho muri Sweden byaremeze. Muri Uganda byari byiza cyane. Ni bitaramo biri bitandukanye cyari Uganda n'icya Swari Sweden kirimo ni nka culture exchange ya bifashwemo na ambassade yacu yariya hanyuma Uganda yari just a big show hazabaye byiri actually so byose byari byiza cyane avuga ko ari experience nziza nagize twagiyemo muri East African at Entertainment Awards ni ibintu wakiriyute ni ibintu byantunguye ni ibintu byantunguye ariko nawe ndashima Imana kuko ni byiza byongera mu bindi n'icyizere abantu bakomeza kutubonamo so nanezerewe kugabye bivuze iki ku muziki nyarwanda bivuze ikintu kinini bivuze ko umuziki wacu uri kugana ahantu heza tumeze nk'abantu bafite umugozi turiho turakurura igihugu cyacu tukizamura ahantu heza so imbaraga zanjye imbaraga z'undi mu artist zose ziraza tukegeranya tukazamura igihugu hanyuma Ben mu masaha ari imbere cyangwa se mu minsi mikiri imbere urataramira muri Big Arena abanyarwanda ni benshi nabonye barabuze amatike ari benshi urabizeza ute kuri performance y'ibintu ndabizeza ko tugiye gukora performance itandukanye niyo bigeze kubona nateguye ibintu bitandukanye muri make ni ubukwe Meddy ntabwo tumwe yaguhaye ngo hintashye abanyarwanda Meddy abasubiza Meddy abasubiza yabakumbuye ya ntabwo yambwiye ibintu byinshi ariko yabashuje tuza uri Kigali time you propose to Pamella would you tell us what next in the obviously it's the wedding when oh well that's up to us so ntabwo dushaka ko haba pressure too yeah we follow our pace hanyuma uje Kigali nyuma y'imisimike cyane cyangwa se ameze make utangaje bya album mu mwaka turayibona se hari collab ziriho wenda wadu makuru kuri album uyu mwaka igomba kuba byanze bikunze nawe ndabona nawo nisegure ku bantu kuko nabwiye album guhera mu kwa 12 mwaka ushize so habamo ibintu bitandukanye bijyanye n'ama distribution company twagomba gukorana nayo ni contract ntizahura neza zimwe zisubirwamo izindi zivamo so but then at the end of the day tujye tugomba gusaba album abanyarwanda bakayibona muri mwaka iki gitaramo ugiye gukora abantu bite cyitandukanye n'icyo wakoze nimeze kubivugaho iteka nifuza kuzana impinduka muri performance so iyi performance y'iki gitaramo nibaza ko izaba iri hejuru y'ibyo byose twakoze before so ndumva nta revealing right now kuko nabambaye igitaramo nawe ikibazo kimwe Rwanda Rebirth Concert bivuze ko u Rwanda rwisubije ubuzima cyangwa se reka tuvuge ngo twongeye turavuka bushyashya bifite aho bihurira n'umuziki nyarwanda uyu munsi wavuga ko umuziki nyarwanda wavutse bundi bushya gute nka Ben of the maybe let me just say navuga ko byagiye mu bika twagize nabyita nka movement twagize abahanzi ba twarebeyeho mbere yacu aba KGB aba Mr Joe ba banzi bagiye mu gikuri baduhinzira ba Casanova and then your era river ho has in the era gutyo so bisa nkaho abanyarwanda nyarwanda basobanukiwe ko bagomba gutanga umusanzu mu guha umunezero cyangwa se mu kubaka igihugu mu gusubiza abantu kongera kuba proud y'igihugu cyacu bitewe n'amateka twagiye tugira in the past so ndi proud y'abahanzi bose muri rusange ndi na proud y'igihugu cyacu hanyuma Ben Diamond yashyize ingufu cyane muri collab yawe ni igisobanuro cy'amafaranga wamuhaye cyangwa se cy'ubushuti n'ubufatanye ni igisobanuro cy'ubushuti n'ubufatanye iyo ugiye guhura n'umuhanzi especially nk'uriya ukomeye usaba Imana ko akwiyumvamo abona talent imwe yo kurusha uko yabona ko ari ikintu ugiye kumukuramo so nicyo kintu yabonye kuko nk'uko mubizi amafaranga ntagakora ibintu ahubwo amafaranga akora ibintu ariko ibirutaho ni just the chemistry ugira n'umuntu ukiva aha ukumbuye iki cyane nkumbuye mama nkumbuye mama miss my mom
miss my fiance. Pamella. Yeah, obviously. So yeah, ndumva nkumbiye inshuti zanjye zose muri rusange, nkumbiye abantu mu byukuri. Yego. Ubu tumwana noho uhabanyarwanda anyuma tugasoza. Abanyarwanda nuko mbashimire cyane kubwo kuduhora inyuma badushikira. Aho umuziki wacu ugeze, it's not ubuhanga bwacu. Nago nakubeshya ntawe bihuriye n'ubuhanga, aho bihuriye n'imbaraga imbaraga badusha mu bitugu. So turabashimira cyane kandi tubanye ku mitima. Wakoze cyane. Wakoze cyane namwe. Yeah.